Bitandukanye harimo iby'iyobokamana n'intambara ikomeye, abakomediye n'umuziki mwiza w'indobanure uryoheye amatwi. Mwanagisha u Rwanda wahaye ubukombe, mwanagisha u Rwanda wahaye ubukombe. Ino mashini yanjye nayo, ino mashini. What? Aba bosi turakimara ko kureba nk'iki cyuma kabisa, tekinoloji, ikoranabuhanga. Okay, aha noneho kabisa niko wa mugabo. Mashini yanjye kuri izuba nibwo ko wayikoresha. Hanagura inkweto z'igitenge vuba vuba ahubwo. Ino mashini ni igitangaza, ise nizajyana abantu mwiza. Ikoresha imashini ni ya Soriya nyoko se basi uburyo bizana kuzuba nk'iri ngiri. Kawa basi wiyahure nawe. N'abajangweri mwabaye gute? Ngo mashini ngo ni yasa ubona se batayigura iyi ngiki ni aka n'agasuzuguro, ni ahantu byabaye. Ntabwo ahubwo managura inkweto z'igipeti vuba vuba ndashaka kwigira kandi uko dufite n'umushyitsi. Izi ngizi ngizo nyine. Izi nta n'inkweto ziwe, ubundi kuki utita ku bana bawe? Urabona izi ngizi ari inkweto? Atari inkweto se ubu izi nta nkweto zirimo. Ubujangweri yabaye atera ufitiye mashini umwana n'inkweto z'igipeti yanjye hasi siko nta soni ugize. Izo nta nkweto zirimo wana mfi imbere. Ntabwo uzihanagura se basi mbimenye. Izo nkweto ntazo mbanagura. Zigire vuba wana ahubwo wiherere suzi ko mfite abashyitsi. Ese ubundi abakobwa bose baje hano ko babwira yuko nta nuzi ugira, wishe gute noneho kuba waba ugira inkweto? Kora vuba mwana, ibyo abakobwa ntabwo bikureba rwose. Babwira ko nta mwana ugira abantu bose baje hano ariko. Kandi ukomeza kwivumana ari amezi 2 nayo nzayakwambura. Ari amezi 2 kamwe tugenderaho nayo nzayakwambura. Genda ndaje nzihanagure, genda ndaje nzihanagure. Bosi b'iyi minsi narabamenye. Gira vuba wawe. Utivumbura ariko uzavamo intuzi. Imbwa. What? Ibintu by'ibibosi by'iki gihe ni ibintu by'ibirofa ntibifashe. Kumanaguranye inkweto zinuka wagira ngo ni tuwarete umuntu azihanagura. Ugize ngo iki? Kugira ngo umwana uzambara we ntiyagowe. Nta bosi nta mwana bose ntizajarisha. Ni abo mu bitabo gusa. Mwanagisha u Rwanda wahaye ubukombe. Kugira ngo byavuga se nakumvaga ubundi iyi nzu yafatanye na sokwe baka cyangwa na nyoko. Iyi nzu nafatanyije na sokwe baka cyangwa nafatanyije na nyoko. Ese utangiye kunyurira kagucyura sibyo nagora byose wabikoze. Ntacyo ndaje mbikore. Ko nyine meza mashini yanjye ubundi bikore. Se wabaye ni gutisi icyo ariko umwanya ntuhagije koko. Shangu ni rwose. Oya rwose nabyo kugutiza ahubwo kora akazi vuba vuba uzi ko ufite n'umushyitsi ariko. Bosi ntabwo uzi ko umushyitsi nyine ndamwumva araza no kuza. Ariko nyine nawe nyine urabibona unije nyine. Gutizamo icyo ariko. Ndabona icyo yari turi kureba. Turiya dukweto ntugire ikibazo ndaje nducafuze vuba vuba. Waducafuze kandi umushyitsi ariko umuhanda yimaze. Nyine ndaje ntugire vuba mbere yo kubanza kureba mashini. Wamushanga ukashaka no kuzandika ku byanjye. Aha ngaha ariko ubundi bibuka ko ari iwanjye. Uretse mbe biteretse hariya. Si utu ngutu vuba. Nuko nguko nyine. Isose gira vuba wawe. Ariko rero gira uyu mwana umugurire izindi nkweto rwose. Ugize ngo iki? Asize inkweto zibaye. Izi ni zimwe bita ibifuma. Izi nta nkweto zirimo. Ibifuma ariko se bitari inkweto. Wowe ugeraho ndazoza wawe. Ziro ndazoza. We zoze vuba vuba. Ndaje nzoza ariko kora umuti. Ndaje nzoze ntugire ikibazo. Uzoze neza simbaye nakanga na gato. No mo imbere kandi. Imbere se wanuka gutyo waranjye nakora. Niko wambwa uroza inkweto n'amazi n'aki. Icyo cyangwa ugiye gukoresha cyonyine ubwo urabona cyacisha inkweto koko. Ese ubundi kuri kumbwira nabi. Ubundi wa mukozi usigaye warabaye ute koko? Tonde wana. Gira vuba uzoze ahantu wumva umushyitsi ari hano hafi. Ubundi kuki usigaye wambwira nta wundi wari amazi. Ubundi wazambwiye niba wari amazi. Nanaguhaga kuko angana n'iwanjye. Wampaga se ibyo birakureba niba ari iwawe. Kora abantu ibindi bizaza nyuma. Ushaka kuzaza no kunega ikiwanyu. Imbwa z'abakozi si igihe zabaye Si nk'uku nguku usize ikeye. z'iki cyari. Ni gute ubundi woza inkweto n'amazi ufite? Amazi Ibintu si bibaho. Ese uraba uri kubona njye kuzihanaguza amacana. Abakozi b'iki gihe. Ndabona ni ukuri kw'Imana. Urumva iki? Ibintu bibaho koko. Urumva iki se? Abakozi bameze nk'indashyikirwa gusa. Maze aberwe rwose nakubwira icyo aberwe. Wakubaniza inkweto ntabwo zikiri. Aberwe. Urabona inkweto nk'izi ngizi wazambika igitenge nka kiriya kikajya kizima. Ese ubundi agiye kugira uruzinduko rwo kujya. Uruzinduko rwo kujya ese ushaka ko guterana muri salo n'umushyitsi uri kumva. N'umwana Ariko wawe. sinjye kukubona hafi aho ngaho. Ese ko ndi kanzu rwose wabwira ko utarabyara uwo mwana arabavuye. Wowe iby'umwana we ntabwo bikureba ahubwo we tumika akazi naguhaye. Ntako n'ubundi igihe nazirangije sinzi impamvu uri gukomeza kumbwira. Niba kushaza ahubwo urazinuka uzabona utangiye kuzaho amasazi. Zifasha amasazi yari ariho. Ese isazi ninjye uzizana hano cyangwa ni umuntu ubu? Ni kuri ko moto ntishize inkweto ntabwo kongera kurara muri uru rugo. Asigaye yitwa boss. Asigaye yitwa boss. Asigaye yitwa boss. Oh boss, asigaye yitwa boss. Yeah, asigaye yitwa boss. Asigaye yitwa boss. Asigaye yitwa boss. Oh boss, asigaye yitwa boss. Babyeyi mwarakosheje mugerageze kwicuza, Imana izabafasha kandi nawe azabahoza, anabatera inkunga kuko muri mu busaza, naho mutamusanze ntago mwaba mushishoza, gusa bibera isomo abandi banafata akanya, babyara bo bakunda atari abo kujugunya, umwana ni umutware kumubyara si ikigare, wabasha ku burare bukomoka ku burere. Asigaye yitwa boss, asigaye yitwa boss, asigaye yitwa boss, oh boss, asigaye yitwa boss. Yeah, asigaye yitwa boss. Asigaye yitwa boss. Asigaye yitwa boss. Oh boss. Wowe. Salama. Salama mwana. Bite? Sha si neza. Ni agatebe se ngo nicare. Turakariba ariko. Ariko ndabona gahari. Amakuru y'iminsi se sha. Aba bose baba batangiye kuzana ibiburi ngo ntibadushaka mu nyubako zabo. Nawe se niko byakugendekera. Mbese ko nanjye ko ariho uri bucumbikire. Mu rugo baciye. Ahubwo nari ndi kwibaza ahantu ndi burare. Turi mu kibazo kimwe. Amaye. Ahubwo sinzi ukuntu turi bubeho nyine mba ndi kurwanya nirebera agafilimi nyine. Ntacyo mbonye uwo dufatanyije ibibazo. Ase va muri mashini tuganire mwana. Cyangwa ushyiremo agafilimi tube twino teranye imigano byo tukarebe. Ariko mwana ibintu byo guhiga aho turara tubizirikane. Dore no mujama do. Shyiramo iyi ngiyi turebe. Uwama gukubita nk'uyu mutipe boss ntazamwica noneho. Shyiramo n'iyi turebe mwana. Do bureka uzure nsubize inyuma urebe uriya mugeri. Ahubwo se mwana kitari kuvuga cyane. Apo kuzamara volume byananiye mwana. Ndiko bigira bikanga mu mashini. Nkabibona nta kuntu umuntu nkawe w'umukozi yaba azi mashini. Bureka uzure njyewe nabangiye kwiyemera ngo nzi mashini. Bureka uzure buno mugeri agiye kumukubita. Kubita igitutu yarakishe. Uyu mugeri rero wawe unyigisha boss si ukukubeshya ntazamuhitana. Nko mu rugo nkahita mpamena reba yariya amashoti uzi ko ari amashoti ari kubakubita. Reka nsubize inyuma urebe ingumi dore ingumi. Dore filimi. Hano wahita wica itungo. Ubu ni ubwa kabiri mbonye filimi idunda. Ese ino filimi ni agatangaza kabisa. Mbese mani ahubwo mwana tubanza tubyigo turarara he? Sha ibyo kurara simbizi rwose simbizi. Nese waretse basi tukaba turaje ntangira gushima Imana ngo ubu ngubu mbonye ahantu wenda inshuti yanjye wenda nese ubu ngubu koko sha simbizi. Ariko iri zuba rimeze nabi. Nibyo haba ari ni uzi ko rya rindi rimena imbwa agahanga. Reka iri ntabwo ryumvisha imyenda rimena imbwa agahanga. Ni rimwe bavuze nyine. Asigaye yitwa boss. Asigaye yitwa boss. Asigaye yitwa boss. Oh boss, asigaye yitwa boss. Yeah, asigaye yitwa boss. Asigaye yitwa boss. Asigaye yitwa boss. Oh boss, asigaye yitwa boss. Aho baza amenyo nko kubona umunwa wawe ni njye boss wa hano sha. Ah, ni njyewe wawe. Ntabwo ari wowe ahubwo mbwira ahari cyangwa umubwira aze. Utamuha intebe. Boss ahubwo haguruka sha, haguruka. Haguruka uba ugiye hano. Oya mwihora ntabwo nakwicara ntaramenya ko hari cyangwa. Nese boss ngaho jya kumushaka ahandi umuzi niba atari byo. Sijye rwanyu ngo waruje kureba se. Ibintu warunkoreye. Ngama baby ngazakora ibiki n'ibiki. Igirayo yicare man. Igirayo yicare ntabwo uri kumva ikinyarwanda. Igirayo yicare. Ni akantu k'akabuye ngo njyewe niyicare. Ni sawa. Nimba ndi kwirebera njya filime. Ntabwo naburiza. Abantu tuba dufite amafaranga ntabwo tuba tworoshye. Ko numva se amajwi atatu. Mashini nk'iyi amajwi. Ni ikibazo cya mashini itavuga cyane ariko. Wakongeje volume se. Oya ntabwo byakunda. Yarapfuye. Ariko ibyo tubyo irakora. Bose reka nkwitendekaho nawe. Iki ngiki. Mwitendetseho se hari ikibazo kiri? Reka nkongerera amajwi nimba utabizi. N'amashini yarapfuye pe. Ni nzima wigira iki? Iyi mashini ni nzima ndabizi njyewe nyiguze ejo. Nimba uri kuri boss wazaguza indi nzima. Ariko mu kanya twari turi kureba filime. Ibyo byo nanjye nabyiboneye. Bazi uyu muhungu ni kugira ngo ndakubeshye. Ariko harimo filimi ebyiri gusa. Ngo mu binyemeje reka mbyemere. Ndabeshya. Harimo n'izindi. Ntakweretse wowe. Wasa ubwo ari ukurana tazibonye. Undi sunyemera vugisha ukuri. Ndakwemera ndataye nubwo cyane. Nanjye rata numvaga iyo ngingo ko wamagurukiye ku ikote mwirira umwana ku mutuzo. Kagira ute? Nako mwicarana n'umukobwa mwiza ku mutuzo. Muranda cyangwa ni ibiyiko. Ba ntago ari uku kurya nyine ni ukugira nawe ni ibintu nsura umuntu mukuru se nawe ni ibintu uba wumva. Kwereka akavideo k'urukundo. Nyereka ntacyo nirebera. Reba nkaka. Aramusomye. Amajwi ndabona atavuga. Aramubizuye. Wabibonye? Wabibonye? Kamubizuye ubireba. Nabirebye. Kusha bano bantu bari mu rukundo. Cyane. Ariko mwana si cyane nka twese ugiye ntabwo waka. Nagakize. Kariya nyine nawe ubonye. Reka mbe nigiye kuri toilette. Genda nyine widusaba. Toilette yanjye iri he? Ihute sha. Iri he? Genda uyirebe. Naraye. Nutayibona kandi. Niri. Iri. Reka mutsindire sha. Ari gihe ntazankoza mwoga bakamishesha na ya myenda yanjye. Umva. Wowe ugiye. Wowe ugiye. Ako ntacyo gatwaye turaza kugakoresha kuko n'ubundi wakwirukanye. Yewe namboye. Genda sha genda. Ese ubundi ni igiki natwaye? Genda nakubonye ariko. Isabune yari iri aho ntabwo uyijyana. Sha baranatetse babajabangaga. Sindi buvano nabiriye tu. Genda ariko ntukagenda. Nta kintu ariko nari mfite. Genda nyine genda. Ese kuri toilette. Kuri toilette cyangwa wabeshye. Itavuga. Mufata neza we awe kikizike bitagize. Ariko noneho nawe urakabije. Dore ibintu arimo ariko ni bimwe bita kujya horo, urabibona. Nizere ko ndi buhageze. Ugize ngo Yesu we, uyu mugabo ashobora kuba asambana. Ugize ngo ashobora kuba asambana. N'uyu nguyu ni we. Basigaye bagikandira n'abana. Siko nasobanukira wanjye. Iki ngiki si ibisare byawe ngo ese ntabwo uba ukibona. Barata uwo mugabo yagushutse ngo tube twicaye hariya tu. Ngo Beki akwise be. Nese ni wowe rubori cyangwa uyu ni wowe rubori? Umujama yagushutse ni rwanyonga. Wowe urinde. Je nk'abarubo. Umva se waje aje kurebana. Asha mani wanambeshye. Urabona ko rwanyonga ari je. Oya wambeshye. Wambeshye naje kureba rubori. Umva se urabona yuko ko rwanyonga ntacyo ntwaye. Oya ugabanya amatiku. Ugabanya amatiku uriko. Ko numva mbaza ibibazo byinshi. Ngaho ugenda. Nagiye nyine. Nafashe gusa. Nese bimeze bite? Cyane sabatu. Wari uri nakubuze. Wari uri nakubuze. Atwaye nagiye mara ku muhanda. Naho waza iriya nzerere zirakwihererana. Yambeshye nyine arambwira ngo ni wowe. Kwako ahubwo se ko wabuze gato ngo umenye ikigizo kakubaye wawe. Yambeshye nyine ngira ngo niba ariko. Ase kuki yakubeshye ukeye. Gusa habayeho kwibeshya nyine urambabarira. Ntakibazo ndakubabaye ko se kuki tumenye umuntu mukunda ese abona buriya ari njyewe. Oya habayeho kwibeshya. Kwibeshya. Kabisa. Ariko byabaye na byiza kuko byatumye nkurindira. Oya nta bindi ndakubabaye kugira ngo nkubabarire. Ndikandira amenye tu. Oya ariko nta n'ikibazo. None se akabazo k'amatsiko. Wambwiye ko nta bana baba hano. Unyara ku buriri. Abana sa n'abana. Ni matera n'inda yirara hisa kuri iyi. N'abana baha rwose. Iriya nzerere zinyara usora mu mwanya hanjye wanyara ku buriri koko. Ubundi ikintu kinyara ku buriri ari ikigabo mwazakirukanye. Kingana kuriya. Sesha ubundi zango tunagwaye ucafuze wasicafuje. Aho basanga utazijya n'icyango ndagaza. Ubundi wabonye umutwaro ugira ngo uzajya ujye unyagabira ariko bimuka kuri. Nakubwiye ko ngiye nutagura wowe. Nagomba kubimesa biriya bintu. Ako ari no kukubira cyangwa ngiye ngo unyara kuri matora ubu uyobewe ko urwaye diyabete. Ntabwo ari wowe uhanyara, vugisha ukuri. Wowe n'abana bawe murarana. Ntabwo ari bo ntabwo ari we. Nako sinarenganya n'abana. Sinarenganya abana ko nawe urarana. Reka mubaze. Iriya nkweto ni izawe, wambara gatatu cyangwa ni rimwe? Ziriya nkweto ni imwe. Mbese urabona umuntu ufite ikirenge kingana gutya ziriya nkweto zamukwira ni iz'umwana wiwe. Ni iz'umwana wiwe, byemere ko ari umwana wawe. Ashaka kumbeshya. Ziriya nkweto ndibutse. Ni iz'umwana nyine. Wibutse iki? Bisobanure neza wibutse iki? Ziriya nkweto ni iz'umwana wo muri famiye. Muri famiye se hano hari umwana wari muri famiye? Ntawe uhari. Umva nyine ahubwo nyine. Sinapfa kubyumva. Uyu nguyu afite umudamu nyine. Umuki? Umudamu. Umuntu rwose uyu mujangwe arakubeshya no kuri kw'Imana. Umva niba ugira ngo ndakubeshya, niba umuntu nakurutisha kuko urabona niba ugira ngo ndakubeshya, turiya tubuni ni bande batuvomesha? Ni bande batuvomesha niba atari abana bawe? Baturinyayeho. Musaze kuba kuvomesha iki? Ese njye ni njye nyara ku buriri cyangwa ni wowe n'abana bawe? Atarakubeshya. Nicyo cyatumye umugore amuhunga. Nicyo cyatumye ahubwo nawe ufite ibibazo niba umujangwe yaje ngo atazi kuvomesha ijerekani mbese ntiyazi gutandukanya icyatsi n'ubibo yakira umwana. Nibwo rero yafashaga turiya tujerekani. Mu bujerekani izo mu. Kuko wari ukiri igito. Ari kugushuka. Uyu nguyu niyo mpamvu yatandukanye n'umugore wiwe. Ariko wibuka ngaho ko waje uri umwana wo guta umutsima. None ubu ngubu ukaba umaze guca ubwenge ngo uze gukora ijerekani. Uyu ni wanjye ra. Uyu ni wanjye. Ibyo kuwe ntugakomeze kuwusebya. Sibyo kare bubi. Twaze kwiga isebya. Sindebera ko abantu nabo bari mu muntu z'abashobozi. Muraciriritse nubwo se byoroshye. Nta guciririka. Ahubwo murasi no guciririka muri imyanda. Bapima n'ibira byita se abanyamahanga ariko urabona. Usundi wamenya boss ari nde, umukozi ni nde? Umukozi ni iriya nzerere se nubonye ukuntu iza isebya boss. Sinabyivangamo ubwo wenda mwese muri n'inzererezi sinamenya. Ukuri kw'Imana ngiye rwose arambike. Uzi ukuntu aje ahangaha ubundi angana? Ari umwana muto cyane. Ziriya nkweto noneho ni ize. Ziriya nkweto zo nakubwiye ko nyine ari izo. Niya matera y'inyaye hakigera nyine kuko ari umwana. Akaba akiyanitse. Oya, uwo mwana amaze iminsi Oya, yanitse gusa. Ubu birashoboka ko yayanika ubu. Oya, matora ye ni umwana amaze iminsi Mu bantu aba ngaho muri beshya? Famiye. Mu bantu beshya njye simbamo, urabyumva? Ariko ntabwo nta nubwo nabikora. Ibintu ni ibi, ni bibiri. Uranyemerera ufite umugore n'abana. Umugore se uvuyeho kandi nk'ubwo yako Ikindi. Iyi matora ari umwana wo muri famiye y'inyaraho nyine, kuko ntacyari umwana mutoya rwose. Wowe uracyari imanzi. Nuko reba nakubeshya koko. Ese ibishuri inyinshi umaze uza kunsura aha ngaha, waba uzi ko nafite umugore? Waba uzi ko nafite umugore? Sinamenya nyine, afite kuba afite aho yagiye. Gusa nyine ikibinyemeje ni uko mbonye inkweto matera inyayeho ubujerekani bw'abana. Iyo bujerekani Urugo rwose ruragaragara nk'urubamo abana. Iyo yabuvomesha, kuko yaje aha ngaha ari umwana muto cyane, ni mbese ni Arabuvomesha ubujerekani bumaze imyaka Ni maze wamuforomye. Ndabona ari umusaza, inkweto ziracyahari. Umuntu afata ibintu neza. Matera ikinyayeho muyanitse ubu kuko nje. Matera yo nakubwiye sasa, nakubwiye ko ari umwana wo muri famiye amaze igihe aba ngaha tu. Uwo mwana se ari? Umwana se, umwana ashoboye kuba aryamye. Wamenya nyine ubwo ndabyakira uko ubimbwiye nese nabikoreye iki? Byakira uko nguko. Gusa njye ntabwo ngo ndi umuntu umbeshya. Niho hahandi ibi biryo turabizi. Vayo hano wanzerereze. Bimeze bite? Ah, ni sawa wanjye. Iki kigo uzi ko ubanza usikayo wasanga ari wowe boss muri runo rugo. Wakigurije ko uyu mujama ashobora kuduhica, umuzi ko nta burenganzira Kikaba kigiye kunyicarira ku ntebe cyane. Ara meni bimeze bite? Ni wowe usigaye uri boss se. Waba boss, ahubwo bambwiye ko iyi nyubako ntagomba kuyiraramo. Wanywa iki? None uyu munsi nizere ko ubu ngubu mugiye kunsaba icumbi. Ugiye kutugoboka. Nabagoboka njyewe buriya nta n'ikibazo da. K'amatelefoni. Sibyo? Urimo uramuvuga nabi, uzi ko ari Naga ugiye nk'agasi wabo bagacomoye. Eh? Akiwabo bagacomoye. Bakabwiye ngo nikazagaruke kubera uburara gafite. Ubwo nyine kararara mu iteme. Ariko Ubundi mu rugo nizere- tuba dufite idomoro, cyakora nkugiye neza. Nayikuka iraramo da. Urara mu idomoro meni. Wasanga uno muhungu afite gahunda, reka tumwinginga ari igihe yaduha icumbi. Nyine mumfate neza da, niko ibintu bigiye Ah, kugenda. bimeze Hari bite se akantu mwana? nyine k'agakoni iwanyu umuntu yaza akarara. Ese agakoni karako gutekeramo nako Ariko kuraramo. uzi n'ibindi. Umuntu yapfa no kukararamo Uzi mwana. n'ibindi. Aho kugapfiramo twagucukura imvu ukaba ariyo upfiramo. Upfira mu gikoni cyacu se nkanda. Umva se. Boss yambwiye ko ntagomba Ubu si kujya. uyu nguyu niwe wagira neza. Boss yambwiye yuko ntagomba kujya mu nzu, ariko ibikoni by'ubwo ndabyemerewe. Ntari. Cyakora reka mbereke. Mu rugo dufite inzu nini ibyumba 5. Eh? Mu rugo dufite inzu nini Ibyumba bingahe? Ibyo Dushobora kubona aho turara. 5. Eh. Twakora mwebwe muri ba Jamaica. Urumva nanjye ntabwo nabasiga gutyo. Nimba boss yakwirukanye, si ubundi habaye iki kugira ngo boss akwirukane? Sibyo ko na munzu ari kumwe n'icyara mana yanjye. Ni bwa burofa bw'ababosi b'iki gihe bazari kusebya ngo unyara ku buriri. Kandi ni Si cya gipeti cye sawu. Rero mbese si njyewe bya mwana. byana byiwe. Njyewe ibiro byambayeho mu rugo nyine bafashe nyine Ushitura ubuceri. nabibye amafaranga nyine. Iyo ngeso yawe n'ubundi tuyigusanze. 10,000, ubutaha nari nabibye nyine 20. Mana yanjye. Barambwira ngo uno munsi ngo ntabwo babyihanganira, bahita bambwira ngo igendere, ngo ugende utorongere, ngo ujye urara no mu mateme. Bivuga neza ashaka gushyira mu kinyamakuru. Usigaye Bivuge ucomora neza. 20,000. Oya, bawite. Buretse, Ariko buretse. nyine nari nihannye, ntabwo nari Ubwo kuzongera. ntabwo Bivuge neza ngo ushyire mu kinyamakuru. Wenda abantu bashobora no kujya bakwibukira akantu. Vuga. Ubu ngubu iki gicucu nicyo uzanye mwana kunywa. Nta gahunda ufite. Sawa. Gahunda- Byo tubyiwe, byo tubyiwe. Tubwire iby'inzu mwana. Byo tubyiwe. Tubwire iby'inzu Mbwira ahubwo. iby'inzu ahubwo. Icyumba kimwe cyo mu rugo tukibikamo ibishyimbo. Icyumba cya kabiri ikinjira nyine mu muryango ugitunguka nicyo dukunda gushyiramo, nicyo ababyeyi banjye bakunda kubaramo. Ntari. Noneho ikindi wikobye gutya ukase nyine nyine niho muri salo haba hari na televiziyo. Noneho ahandi niho nyine ndara mfite byibuze amatora hajyaho abantu babiri, uwa gatatu rero ubwo nyine muri turaba umuntu wa gatatu. Tuzaba turara ahantu babika ibishyimbo nyine kugira ngo batazapfa Nta kutubona. kuntu mwaturaza ahantu mubika ibishyimbo se? Nese sha mureke mbabazi. Dufite gahunda mwana agira vuba. Imungu muri imbeba nizo zirara mundi mu byumba babikamo imyaka. Na umva se. Ibyo nubigireho ikibazo turarara mu cyumba cyegereye ibishyimbo nari. Oya. Niturara. Ibishyimbo cyama ababyeyi banjye. Urajya kubyigana nabo ntacyo tuzaturara ahantu babika ibishyimbo. Tubyemera wacu murabyiganira ahantu babika ibishyimbo. Nyine twazatunabicunga amabandi nabyi. Aya ntabwo. Nanone uyu muhungu agize igitekerezo cyiza. Dufite imbwa tuharindisha ntabwo ari ngombwa kugira ngo ubwe muharindishe. Cyane muza kuzisimbura. Muri bwaza kuzisimbura. Oya ntaribi rwose tuzaturara aho ngaho mubika ibishyimbo. Aya mugomba kuba mu cyumba. Bamwe ntabwo boss agomba kuza hano ngiye ngatangira. Abo twumvikana iby'umutungo umutungo wanjye. Ariko icyumba kiwe uno muntu nakabyemera ntabwo twagitwirwamo. Kandi mvuga waraza kurara hasi. Ndabizi icyumba kiwe. Nyine ndaza kurara hasi ahantu mubika ibishyimbo. Imyaka uyu mutipe sirimwe turaranye. Icyumba araramo cyegeranye na salo kandi salo ni irimo televiziyo n'intebe n'ibiki byose. Iri hagati yaho nyine muri salo no ku cyumba mubikamo ibishyimbo. Ahubwo ngubwo boss nyine ubwo boss yaza hano njyewe nkamubaza ukuntu njyagiye kumpa imitungo yanjye yose. Noneho njye nkava mu rugo rwe batabikeneye. Nyamara nibyo. Ahubwo sisha ubu ngubu kuri iyi nzu uri bwaze gufata icyamabati turatwara kimwe cya kabiri kiri kuri iyi nzu. None mpamagaze dipi iri bwaze kubitwara. Uretse kuyihamagaza tubanze twumvikane nyine. Iyo mbwa ya boss na kose boss ari heyo mundi. Ubundi kikaza hano inyuma. Ese burumva koko banakubesha. Kuko imandikisho kunyara ku bintu kireka cya gicire kikigegera kibi kiza kibeshya ibyo ntazi. Ahubwo rwose n'uwo mwana ntawe ufite ubusa kuko urabona nakubeshya. Ubundi nakubeshya. Sikandikishije. Waruzi n'ibindi. Nawe uramenyera ukanakabya. Asiri mumbwira gutya mbwiye ko atashaka mu nzu yiwe. Rwose aka nakamenyeruka. Reka dushyire hasi tugabane umutungo wose uri muri. Urabizi ko kimwe cya kabiri kiri muri iyi nzu ari icyanjye. Awuguhe. Gira rero umpereze umuviri wawe. Ariko njyewe ngabana umutungo nawe. Nta magambo menshi gira umere. Itonde manze ngo ngabana umutungo nawe inzu twafatanyije kuyubaka. Iki kibanza twafatanyije kukigura. Naje itageze hagati bayubaka. Itageze hagati. Sijya wayizame nkayishyira hejuru n'amabati byose. Ariko ngwa kugenda kuzanya aha ngaho uri umwana wo guta umutsima. Nta mwana wo guta umutsima ibyo ntukanabivuga. Dufashe iki se? Igezemo hagati. Waje uje kuba umukozi cyangwa waje uzanye ibyo kwibaza ngo yuzuye. Ngaho noneho naje mu buryo bw'abakozi ariko noneho naje guhinduka nyine nk'umuntu w'umufasha wiwe. Mufasha ibintu byo kuyubaka kuko umva jewe uyu waje igezemo hagati se yibagamo idasakaye ituzuye byagenze bite? Yabaga mu kazu gatoya kari karakamati gatoya. Kandi waraje uri umukozi. Umva se atagiye uyu mujangwe rukundo namuzanye. Umwana abona nzashobora aze kuba aha hashije igihe mbura kumugira umukozi noneho nkajya nanamuhemba. Ubwo se tubanye muhemba ariko ubwo nshaka kugabanya imitungo yanjye nawe. Jewe sindi umugore twarashakanye si n'umwana wanjye ndetse n'ikintu dupfana ahubwo turagabana cyangwa ngo jidure nikomere. Jidure cyawo. Turagabana cyangwa ko nimba kufura tuyiteranyije se. Akumanura bi. Ushobora gukomeza kuki? Icyanjye cyane wakifunze noneho kandi nabaga icyo kiri fresh kurusha n'ibindi byose. Reka nzimubwire rero ngiye ibintu byaba byiza. N'ubundi ndabizi neza yuko iyi sambu ikomeye. Nzabyibuta bimaye byiguri. Utabimaye nabanaga n'igisambo. Utabimaye. Cyane nakifuza cyangwa se bakita igiti. Kandi niyo mashini. Reka nyifu nuko nijye bakita igiti. Ntumbwire yuko iyi mashini nyigura. Mashini. Aho gutana mumfashe nzana amafaranga nawe ubana n'ikigero imyanda. N'ubundi koko. Iya nta kindi bero nyine kugira ngo isibye se ntabwo uri kuba. Usonda kumarira iki mu buzima? Apana guza nkweto yo kwakira umwana agiye kubyara uzi ko ankurikira. Kombi bigaba by'ibibwa gusa reka nigendere. Wowe urihakana umwana wabyaye nta soni. Uyu mwana nyine ukihakana n'umugore wawe. Nyine urareba uno mwana. Ububwa gusa. Rwanda.